nge kicara rwose si ukubeshya njyewe ibi namaze kubihaga pe njyewe kwirwa nk'ubitagura wagira ngo ni ingoma z'abaporoso njyewe ubitagura kuba wambajije ikibazo nkagisubiza uko mbyumva nabyo byabaye ikibazo ubundi se wa mugani wari abandi kuki mubaze ibyo muzi wambajije ngo urumva ngo indege yahagurutse hano mu Rwanda irangije ijya muri Afurika y'Epfo ikoresha iminota 60 niho mu kugaruka ngo yagarutse ipakiye ubundi yangije ikoresha isaha ngo byagenze gute ngo bitandukaniye hehe ndangije ndakubwira ngo impamvu yakoresheje iminota 60 igenda ni uko muri Afurika y'Epfo hamanuka noneho imanza ikoresha isaha yose igaruka ni uko nyine yaje izamuka kandi inapakiye murabyumva rero uwo ni kibwa ubwo yari ababajwe n'uko mwarimu yirwamo kubitagura nyamara aba yamubajije ibibazo akabimusubiza uko abyumva kibwa yarababaye cyane maze ubundi abwira mwarimu yuko nawe agiye kumubaza ibibazo bigera kuri 4 mwarimu yasubiza mu kimwe cyonyine maze ubundi agahita avuga ati ngewe rwose wubite inkoni 765 mwarimu yarabyembeye amubwira ati koko ibibazo byawe urabona byananira ngaho utangira umbaze sha uraje umva ukuntu Joriji yatangiye amubaza ibyo bibazo bine uraje umva ukuntu kibwa yatangiye amubaza ibyo bibazo bine ikibazo cya mbere gica bakubwiye ngo ushyire inzovu muri firigo wabigenze ute gica yaratekereje asanga rwose ibyo bintu ntabwo bishoboka yamusubije yuko ibyo bidashoboka ariko nyamara kibwa we yari afite igisubizo gica icyo kibazo si kikunaniye wafungura firigo maze ubundi ugasunikiramo iyo nzovu muramwumva rero kibwa ni uko yabyumvaga maze ubundi kibwa ajya ku kibazo cya kabiri aramubaza ati uze wumve ukuntu kibwa yamubajije ikibazo cya kabiri none se gica ushaka gushyira urukwavu muri firigo bwo wabigenza gute mwarimu yamusubije yuko wafata nyine urwo rukwavu ukarusunikira muri firigo gusa kibwa rwose aramubwiye ati wakishe gica ukuntu washyira urukwavu nyine muri firigo wabanza ugakuramo ya nzovu maze ubundi ukarushyiramo gica icyo ni ikibazo cya kabiri kimunaniye Joriji yakomeje amubaza acya no ku kibazo cya gatatu ati ese
twakomeje ku kibazo cya gatatu. Nese pica buriya intare umwami w'ishyamba yakoresheje ubukwe n'ihe nyamaswa itahakandagira. Ese uwo ukurikije iki kiganiro urumva ari iyihe nyamaswa itahagera? Mwarimu yaramubwiye ati ubwo se urumva wayibwirwa n'iki? Ikica koko nako kababazo koroshye gutyo karakunaniye koko akabazo nk'akabana. Iraba wese nende murabaswa nubwo neza mute namwe murabaswa. Ubu ngubu nagomba yuko inyamaswa itahakandagira ari urukwavu kubera rwaba rubi urukiri muri firigo. Mwarimu yakomeje kumirwa, nyamara wibuke ni ibibazo bine hasigaye ikibazo kimwe, ese cyaragikora? Najya wibutse yuko uyu muri kumwe ni fisimeka. Ikibazo cya kane uraje cyumva. Tica ikibazo nyine cya kane ari nacyo cya nyuma. Hano barakubwira ngo hari umugezi utari muremure cyane, ariko uwo mugezi nta muntu ujya uwambuka kubera ingona zibamo. Habaye impamvu ikomeye ituma ugomba kwambuka uwo mugezi, wabigenza gute? Mwarimu rwose icyo kibazo yagisubije agira ati ubwo nyine wahiga ibiti ugatinda iteme maze ubundi ukambuka. Sha nanjye ni ukuntu mva nagisubiza pe. Tica koko nijye kirakunaniye yababa we uri umuswa nawe. Kubabona mwirwa mudutimbagura gusa muduhora gusa ubwo si ikibazo gikunaniye kandi cyoroshye? None se ubwo ntabwo wumva yuko kubera inyamaswa zose zaba zagiye mu bukwe bw'intare n'izo ngona zaba zagiye nyine uko wari kugisubiza wakwicira mu mazi ukigendera ubundi nta ngora nimwe yaba irimo? Ubwo se ntagomba ko zaba zagiye mu bukwe? Nawe urebye swakamorwe. Byarangiye vunishe nyine nako kibwa. Byarangiye nyine kibwa atsinze mwarimu da ibibazo bine na kimwe yasubijemo neza. Rero uramutse wakunze iki kiganiro reka duhurire kuri YouTube channel ni Fismeka maze ubundi ukomeze kuryoherwa. Mbibutsa no gukora subscribe, mbibutsa no kureba ino ndirimbo yitwa Gwamo. Tekereza kumba cokoze cyane cyanjye kidashaka ko cyo. Ino ndirimbo yitwa Gwamo by Fismeka wajya ukayireba ni kuri YouTube channel yanjye maze ubundi ugakora na subscribe. Naho ubundi story za kibwa zozo ni umunsi ku wundi turi kumwe. Urumva turi kumwe ngiye kubahata story. Icyo mbasabye ni ukore subscribe kuri Fismeka sha ni umuhanga pe yumva n'indirimbo ndiba iyo ndoro nkuhatamo mbere zikora nibwo njye nkukora umva mbese gwamo buriya se Fismeka utabeshye koko ni hehe haba Gwamo? Aha nawe Fismeka nawe pe uri umunyeshuri gusa ukubeshye bibi Gwamo.